Mwiriweho dutahije missionnaire Miguel Bermudez Marine ndetse n'abakozi b'Imana bose na bene data bose uyu munsi kuwa gatatu itariki 8 z'ukwezi kuwa gatatu umwaka 2023 duhaye icyubahiro izina rya data twese uri mu ijuru ndetse turamushimira kubwo kuba yaratwoherereje muri iki gihe marayika we intumwa William Soto Santiago afite ubutumwa bwiza cyane ari bwo ubutumwa ugenewe itorero ry'umugeni kugira ngo burimenyeshe ibintu byose bizaba birimo bisohora muri iki gihe cy'iherezo ari byo ubu ngubu birimo bisohorera muri buri umwe wese muri twebwe ndetse binasohora no mu nzego zose ibyo ngibyo byose yavuze urumva ko we yaje atumenyesha ibintu we yaje atumenyesha ni ibintu ubu ngubu birimo bisohorera hagati mu itorero iyo niyo mpamvu twuzuye gushimira cyane Imana ku bw'ubutumwa bw'ubwiza cyane ari bwo budutegura bugategurira itorero umugeni uguhindurwa ndetse no kuzamurwa urumva ko hamwe n'uko gutegurwa uko yazanye akoresheje ubutumwa bw'ubwiza bwabaye ubutumwa nka bwa bundi Gabriel yabwiye hariya Maria ariko bwabashije kumutegurira kwakira umwana w'isezerano kugira ngo yakire isezerano ari ryo ryari rigiye gusohorera muri Maria w'isugi ari we washushanyaga Maria mwibuke ko ashushanya itorero ry'umwami Yesu Kristo ari ryo muri iki gihe cy'iherezo muri ryo hazaba harimo asohorera uyu murimo wose ndetse n'ubutumwa ari bwo bwazanywe na marayika Gabriel ni ibintu bikomeye cyane ibyo yakoze iyi ntumwa y'ubwiza cyane uyu marayika ukomeye cyane ibyo yasohoreje hagati mu biremwa abantu ari byo biremwa abantu bitabashije gutahura ngo bitahure uku kugendererwa na marayika ndetse na kino kiganiro marayika yagiranye n'itorero ry'umwami muri iki gihe cy'iherezo nuko rero ubu ngubu turimo turabona ibyo byose kandi hazakomeza kugenda hasohora ibyo byose yavuze ibyo yazanye bizakomeza kugenda bisohora ndetse yaba hamwe n'ibyo byose yatuzaniye ibyo bizazana ugusohozwa kw'isezerano ry'uko mu ihema rinini katedrali hazaba harimo hatangirwa ukwizera kwizamurwa ibyo atavuze ndetse n'ibyo yavuze ngo ibi byo nta na kimwe twabivugaho na biriya bintu byose ibyo byose bizaba birimo bimenyekanishwa ubwo bwira ubukomeye cyane ariko ibyo nibigenewe bariya bazazamurwa kubera ko nibigenewe intore z'Imana arizo yizatumweho uyu marayika ukomeye kugira ngo abazanire ubu butumwa bw'amakuru meza ayazaniye itorero ry'umwami kandi ibyo byose ibitarabashije kuvugwa ndetse n'ibyo yazigamye akabizigamira mu gusozwa kwiyerekwa ry'ihema ibyo nibyo birimo bikorwa ubu ngubu nibyo birimo bimenyekanishwa kubera ko hariya niho hari ukwizera kwizamurwa hatabayeho kumva ayo magambo izo nyigisho arizo zirimo zimenyekanishirizwa mu ihema rinini katedrali ntabwo habaho izamurwa ku muntu uwo ari we wese keretse gusa binyuriye mu kumva no kwakira no kwizera umuntu afite kwizera akizera iryo jambo ari ryo ririmo rivugwa ibyo Yohana yabujijwe kwandika ndetse ibyo byose bikaba bishingiye no kubyazanywe n'integuza yo kuza kwa kabiri k'umwami ndetse n'uyu marayika ukomeye ari we muri we hari harimo ugusohozwa kw'iyo ntego y'uburyo bw'inkubwe eshatu yikubye gatatu cyangwa se dushobora kubyoroshya cyane iyo ntego y'inkubwe eshatu yikubye gatatu imwe muri iyo ntego y'ikubye eshatu yo kuza kwe y'inkubwe eshatu yo kuza kwe kubera ko umwami ubwe aza n'ijwi rya kamo n'ijwi rya marayika ukomeye ndetse n'impanda y'Imana murumva ko aho ngaho turahabona ubwiru bw'inkubwe eshatu cya intego y'inkubwe eshatu yo kuza kwe ibyo byose birimo biraba
birimo birahishurirwa itorero ry'umwami ari ryo rizazamurwa ndetse ririmo riramenyeshwa ukuza kwe nkuko n'ubumenyi bwo kuza kwa mbere k'umwami bwazanye ukuvuka ubwa kabiri muri bariya bose bizeye bizera kuriya kuza k'umwami mu kwigaragaza kwe kwa mbere mu mubiri w'umuntu muri Yesu nuko bakavuga ngo turizeye kubera ko ubu ngubu none nta mahirwe agihari kugira ngo habeho kuvuka ubwa kabiri kera urugi rwamaze gufungwa rw'ubuntu rw'igihe cy'ubuntu kandi ntabwo hakiriho amahirwe ku bantu kugira ngo bakire Kristo nk'umucunguzi wabo nuko rero amahirwe abayafite ni intore arizo zizeye ubwiru bwo kuza kwe kwa kabiri ndetse hamwe n'ububwiru n'ubu bumenyi ari bwo burimo bumenyeshwa butanzwe n'inkuba ibyo rero nibyo bizaba bimo bitumenyesha biduha no kwizera kwizamurwa ibyo byose biroroheje kandi ibyo byose birimo birasohora mu buryo bworoheje nuko rero ndashimira Imana ku bwa William Soto Santiago ari we watuzaniye ubu butumwa ari bwo tubona ubu ngubu tukabona gusozwa kwabwo ugusohozwa kw'ibyo yahanuye ubutumwa buturutse mu ijuru twisanze hano muri uru ruhande rundi rw'umuhanda aho turimo dusuka kandi uyu munsi hari bube hasukwa nk'intambwe 200 cyangwa se intambwe 120 z'umurongo umwe gutyo gutyo bikurikirana uko ni kwakomeza hagakomerezwaho iyo mirimo ijyanye n'imihanda ndetse n'ibindi bikorwa bindi bijyanye n'inyubako nko gusukura ihema ndetse n'ibindi bice by'imirimo birimo bisozwa nko kwestara za ventilateurs amafan arizo zamaze kugera kuhagera gutyo gutyo iyo mirimo yindi itandukanye ndetse no ku marembo hari inkingi igondoye ariyo yamaze kurangira ukubakwa kwayo noneho harimo harateranywa guhurizwa hamwe kimwe mu bice byayo aricyo cyaburaga kugira ngo gishyirwe hariya ku irembo nkuko kigomba kuba kimeze nuko rero ibyo bintu byose birimo birasozwa kandi uyu munsi harimo haranamenwa ibeto muri uru ruhande rw'umuhanda nuko rero icyamba ngo Imana ibamugisha kandi barinde nifuzaga kubasangiza aya magambo muri iki gitondo ndetse ndabifuriza ubufasha no kurindwa guturutse ku mwami nkuko igihe cyose yakomeje kubikora kandi dusengeranire umwe ku wundi mwebwe mudusengere natwe tubasengere uko niko itorero riba riri mu bumwe mu buryo bwo mu mwuka bari mu isengesho kugira ngo umurimo wose w'Imana ukomeze ukatazugana imbere nk'uko ugomba gukatazugana imbere ni byiza cyangwa Imana iba mugisha Imana ibarinde mukataze mugana imbere shyanga bwoko ubwoko butsinda abantu banesha icyampa ngo Imana ibahumugisha kandi Imana ibarinde mwese.